urakoze wa gakobwa we. Sinabonya icyo mvuka cyandenze. Bisubu navuga ngo bera ibi bintu utuzukuru twakoze n'ababyeyi babo bakabinkorera muri ubu busaza bakansajisha batya ngataramirwa n'abantu bangana batya bikozwe n'aba bana kandi gataramirwa turi iwacu mu Rwanda inkotage zarakoze igitangaza zikatugarura mu Rwanda ngataramirwa mu nzime zitya nicyo gituma rero nasoza mbabwira ngo mushake ahazaba ibyera de ni mu bwami Yesu yagiye kudutegurira mu ijuru ninde udasambana ahubwo uyaratwite undi nawe ejo azatwita ahubwo mvuga udasambana ninde mukobwa udasambana muri iki gihe ninde gahungu kadasambana muri iki gihe ngaho mumbwire none saza kubwira ngo dasambana sha atwita adatwite namusezeranya byose ni zero ahubwo baravuga ngo yasambanye n'inzoka inzoka aryamana n'umuntu ushari kumubaye mute ariko burarwanya nijoro n'amanywa uticyamenya nayimbwa nkayiba nkakiko umwese muri abajura ni kuko wabuze uko wiba ariko ubonye uko tuma ugira iki kujyana n'inyarutarama wakwica umuntu nta muntu n'ibikoko n'ibikoko nta muntu na Mpyisi arimo kuko Imana yaremye ibikoko rero Imana ntiyaremye igikoko sha yaremye umuntu mwiza imuha umudendezo awukoresha nabi ibyo se murabizi iremye umuntu yahumekeye mu bwonko bwe ikitahumekeye mu nka mu ihene ihumekera mu bwonko bw'ububasha bwo kumenya ububasha bwo gutekereza ububasha bwo guhitamo umudendezo utavogerwa nk'uko Imana yaremye umuntu umuntu uwo mudendezo awukoresha nabi kuko afite umudendezo we wowe inzoga uyita icyaha cyangwa se icyaha nuko uwo ngubu uzapfuye urakanyagwa ikintu nwa kigatuma utukaso ikintu nwa kigatuka utuma umukuru utuka umukuru w'igihugu sha ngo si icyaha ikintu umwe ukambara ubusa ngo si icyaha urumva uyu mugabo Musinga arababwira atumva ese murajya kubigisha iki mu kiliziya cyane turajya kubigisha Imana turi mumbwira Imana yanyu barayivuga yitwa nde bati Mungu Musinga agira ngo ni imungu imungu ibishyimbo ati dorere Imana yanyu ni imungu yarazi igiswahili ati n'umupfani Mungu yanyu twe dufite Imana twita Habimana harera Imana habyara Imana ntimumva ko dufite Imana nubwo abantu bandamya baravuga bati jya kugira Imana nanjye mfite Imana iri hejuru yanjye bati naho rero niba utagiye mu kiliziya turakwica rimwe bigeze kumuzanira umusaraba ngo barawumutuye urubaho babaje ari ushusho ya Yesu nuko barawumutura bati jya mu kiliziya iyi ni ishusho y'umwami uri hejuru yawe turere uyu muntu munzaniye mwaramwishe muramubamba bene we nibaza bagasanga mwambaye ntibafata ati nimusubiranye umusaraba wahanyu zingagize ibyago aranga yangira abapadiri yangira ababirigi
bati turakwica ati munyice ngo ubasha ngo murabufite ariko sina imana yanjye ngo sangi mungu kandi ntago ntanga igihugu n'icy'abanyarwanda nimuje kubabaza batinye kubabaza pfukama imbere ya pastoro akora ibyaha na ukora ibyaha akurambika ibiganza kandi ibiganza bikora ibyaha abirambitse ku munyabyaha nawe ni umunyabyaha ariko umva ibyo biganza abo babirambitse ahubwo byabamariye ntacyo ngo uyu muntu aratoza intore abatoza b'intore ntabwo bera abawe bari igishwa sha ntibatozwa hatozwe mbwa navuze ko umuntu mwabuzanye mwagombaga kuzana mu ndege ya kompanyi y'abaholandi ariko mukaba mwaramuzanye mu yindi mu buryo bwihuse yego kubera ko hari abashaka kongera kudukerereza kuki mutemeye ko bajurira umuntu wamutsinda ukifuza ko ajurira hemera abacamanza ntihemera abo baburana twebweho ntitubyifuza ko bajurira ariko icyo kibazo hari umuntu muzima wakibaza ashaka watsinze umuntu ukifuza ko ajurira niko singututse ariko rero ngira ngo wateshaguye hari se icyo washakaga kubaza ngo twifuzaga kubajurira amva abanyamakuru niko mwambereye ubuzima ndavuga ariko amaherezo ni ugupfa ibyo mubimenye nakongera nkambara andi myaka ijana ni ugupfa ibiremo by'ibyaha ni urupfu kuko insinzi rero ni uko nakira iri jambo ry'imana rikangera mu bwonko iri jambo mbaha ukagira igihe cyo kuryigaburira ukaryibuganizamo ubwonko bwawe bukagengwa na Yesu Kristo rya shyano rigahunga ukabaho udakura icyaha ibyaha wakoze ukabibabarirwa ukitwa mwene imana Kiritso bakiritso kazi muzi ko mwita bene imana muri bene satani kuki muracyakora ibyaha abagaragu ba satani satani ubwo bavukisha ngo abantu babone ikintu birirwa bavuga Mpyisi yapfuye nkuru aho bahuriye urabizi sha yagiye yego nagiye ndi mu mwami Yesu yamukibuka ibyo ni ukwirema gatima amaherezo y'inzira ni mu nzu amaherezo yacu dukomeje gukora ibyaha ntitugire Yesu mu bwonko kandi rw'iteka ryose ariko yarunesheje nta rutinya ahubwo ruramutinya rukamuhunga mama we rurutinya ruradutinya Yakobo 4:7 mu mwirukano azabahunga mukagira ngo ari urukanwa n'amashengesho no kumugera mu Yesu mu bwonko wa mubiri w'icyatsi muzakora icyaha mu bwonko hari ubumana ukarambuka bwira abantu ibyiza by'ijuru by'isi nshya tugiye guturamo waba musaza waba muto bose barapfa n'impinja zirapfa hari gupfa upfiriye mu mwami Yesu nicyo wari ukwiriye kunsiga hano tuti nagira Yesu mu bwonko.